Burya n'igihe mugabo urwana ishyaka icyanga bakanyifuza bati ngo birinde imenera ingabo, ubwo dutera inkoni ifite umuheto wanjye w'igitare nawuhimbaje intanage intambara ndayiremye. Bati dutewe n'umusore w'igikaka dore arikora impande ibitare bigakuka agashenyagirira kutunesha akavugizwa impundu n'abagore bacurira abagabo tigama gato. Burya nijya rwikubira inkuba zisa rwa birinde rukazamuga, burya ni umusore w'imanzi rutirutse mu birori ukorera mu ndaza nawe ubukombe bw'umwobo uzusinga. Burya rwamasimbi nikuje sinjya rw'imirinde ndinganzamarumbo ruvumu mwishe ntiyagakinga isi ndasaka nkamusuruza nkamugira nate nkamucinkora bati ngaho oya jya mbere murakagira Imana. Uko niko tugiye gutarama rero mu gitaramo cy'iwacu, kandi nabibonye mbonamo abasaza b'imvu z'uruyenzi baraza kwikunda mu rungano rwabo, nanjye abatoya turi kumwe turaza guhiga amahanga hariya turebe uburyo tubigenza. Dawe rero muri uyu muryango nk'uko wabintoje wagize uti hari imfura zitugana zikabisa ibisobetse ingamba zombi, ati ujye urebamo abo munganya uruhanga maze ubahe ibyimbo bibakwiye, ati kandi urebe n'aba basaza b'imvi z'uruyenzi b'abakecuru b'ingore zitari ingogo ubahe ibyicaro, ariko ijambo ry'ikaze jya urimparira ninjye umenye icyo mbabwira. Ndagira ngo dawe nguhamagare wigire ejuru kugira ngo wakire izi mfura, hanyuma tubonereho twendereho dutarame. Kagira Imana. Yagize nabi kuba inzoga yararabonye akabona idakwiye umwami, akavuga ati kugira ngo njye gutura umwami iyi nzoga arindi ya ntanga, reka iyi nzoga nyireke. Agashyira bugera akagenda akagera ku Kamonyi kwa Gahindira akamubwira ati nyakubahwa nyiri u Rwanda inzoga yatese ntikwiye umwami. Rubanda ati ntaha, ati nta nzoga nzoryo twari twabivuze, bagatangira kwikubura. Ntabwo ari ububwa yagize. Ntabwo rero kuba turi kubabwira muti ngo twereke umusore ari ukutabizera, ahubwo turagira ngo koko ese yaje twataramanye cyangwa se mu gihe gikwiye ari buseruke nk'intore, ariko ubwo ndabizi arahari. Ahubwo ndagira ngo tuze kwenderaho kugira ngo imisango tuyitware uko yakagiye igere yijya amahoro, maze natwe dutara mu Rwanda bikwiye. Mwendereho mukomeze n'ibindi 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 mu gihe gikwiye rwose. Ndaza kuba nabonye narine erega burya Cyubahiro aje agasesekara ahangaha ari nadahari, naza kubona ibiri ahangaha bihungabanye. Mureke rero tworoshye gatoya mu gihe gito ndaza kunyarukira kuri Rwanda y'Abanze ndebe ko pilote yamaze kuzimya indege. Burya ntabwo wasohoka umuhoro ukigira gutya, urabanza ukareka ugatuza. Murakagira Imana.